Ah, gitifu. Eh, giti, bite se? Komera cyane, afande, ariko. Afande se shaka ko natashye ugira ngo ubu ndacyari afande. Ariko we gitifu, buriya wowe hari ahantu twabanye, ntabwo nyibuka tuyoborwa na dufite admin witwa Ruti. Ah, niwe twabaye. W'umuliyetona koroneri. Ah. None inyota yirwa igicara aha ngaha nta kintu. Ah, ya. Ni njyewe Kalisa. Nakurebaga nkabona ndakuze, ariko ndabona wabaye. Staff sergeant. Sergeant. Neza. Kalisa. Cyane kujya mu mafiriti hariya muri mess twebwe Umeze ute? Ni byiza, giti. Uragenzwa n'iki rero tugufashe? Bo, hari inyana y'imbwa yandengereye, nyirandengera, ni kugira ngo tuyisome, giti. Shaka kumwise irihe somo? Iyo se wowe nk'umuntu twabanye mu kazi, kugira ngo ni gute umuntu yarengera umuntu? Kari buriya rero ubuzima twabagamo muri force butandukanye n'ubuzima bwa gisivili. Aha mu buzima turimo bwa gisivili bisaba koroha cyane, ya mayeri yose yo gukorera kuri order n'iki, ukabanza ukayifasha hasi. Ariko rero nyine urumva sinkubwiye yuko tugira ibya force, ariko nyine wese umuntu andengera ureba. Ngombwa ikibazo cyawe, barakurengera. Yewe, ndashaka yuko uza tukajyana uwo muginga tukamufata. Nyibutsa amazina yawe. Nitwa Kalisa Kalisiti Urukundo. Utuye mu mudugudu wa Rujambara? Yego. Uwo wakurengereye, ikibazo ufite, bararakurengereye ku butaka? Yitwa Nyirimbibi. Nyirimbibi? Nyirimbibi? Nyirimbibi. Faustin. Faustin. Ariko uyu mugabo simuzi. Uramuzi? Zombi hariya. Wa mucuruzi urwagwa rwa kinyarwanda. Nuko yigira imbwa, ubundi afite ibintu byiza. Nk'ubu nk'iyo ampaye icupa rimwe rwose riba ari impano. Yego. Uyu Nyirimbibi Faustin niwe ukurengera? Yarandengera atwara metero yose. Wowe witwa Kalisa Kalisa? Kalisa Kalisa. Ikibazo mufitanye ni ikibazo cy'imbibi z'ubutaka bwawe? Yego. Ntabwo muhamanya ku mbibi z'ubutaka? Noneho njyewe urumva wowe nk'umuntu wanjye gitifu ushaka umuhamagara. Urumva ariko ntabwo wibuka yuko uriya ntuza generali Mushi? Mushi, yego. Uramuzi? Ndamwibuka cyane, ndabamagana. Muremure gutya. Wagendaga na makanika. Burya ni mubyara wanjye. Koko si? Wowe nimero ye umuhamagare. Oya, nta kibazo, nta kibazo, nta kibazo. Wowe nimero ye umuhamagare. Nimero ze uzazi. Ubwire ukuntu Ngaho zimbwiye. ukuntu bari kundengera, urumva, 14 17 23. Okay, urakoze cyane. Urumva? Ni generali Mushi? Ni Mushi, mubyara wa Dieudonné. Uzamuhamagare abo Mushi, urumva, we ntari bitya. Umubwire ngo ntuza uriya. Tugaruke kuri cya kibazo cyawe. Kalisiti Rukundo. Yego. None se Kalisa Kalisa, ndakwibuka neza rwose. Rero mu buzima turimo bw'abaturage, niyo mpamvu nakubwira ngo bitandukanye no muri force. Ubu ugiye kuzana bya n'ibyandiko by'amategeko. Ah, itegeko iteka ryose riratsinda, kandi iyo ufite ukuri, niyo ufite ukuri kw'iki kibazo cyawe, n'ubundi imbibi zizakosorwa. Icyo ushaka ni uko byihuta. Ah, tukanyorosha. Byakagenze umuntu akaba yanamukanda. Uko ubyifuza niko byakagenze, ariko ntibishoboka kubera yuko iyo harimo ikibazo kuko cyo kutumvikana. Ukiri mu ngabo mu Reka nze nibohore, nze dukomeze ikiganiro, nkumva turaganira. Kipe y'umuriyetona muzima, umuriyetona n'umuntu yabaye demobe se ahita agira mwana y'umuriyetona muzima, umuntu aramubwira ati uyu ntiyumve se niko afande. Wowe iyo uvuye muri force amapeti yose urayiyambura, ukabona umusivile twe ubu ntabwo wanyaranye. Noneho jyewe mba mubwira ikintu ushaka. Ndashaka yuko umuhamagara ukamubwira akarandura imiyenzi yateye, akayishyira aho yayikuye, bikarangira. Ah, uko ibi bintu bikorwa, duhamagara abasaveya bashinzwe gupima iby'ubutaka. Abasaveya ni abakize? Ni abantu babyigiye. Za mbwa zijya zigendana ibintu bimeze nk'ibikamera. Bari ni abantu babyigiye. by'ubutaka, niba ari n'imbibi zidasobanutse bakabafasha kugorora imbibi, bigashyirwa muri sisiteme y'igihugu ishinzwe imikoreshereze y'ubutaka mu gihugu. Mukajya mudufatanya n'abasivile kudukoroga. Ntabwo Ni gute twebwe twafashe tukabaha umutekano, mwebwe murangwa ngo mwaranize mukaza, cyahoze wowe simurenganya twafatanyijeho, urumva mwahiza mukaza mukaduteza abaginga b'abasivile. Iki gihugu ni icyabo kandi natwe ni icyacu. Icyacu nyine. Uburyo rero mugomba kuturengera. N'ubundi hari itegeko rikurengera rwose, ntabwo ubutaka bwawe buzagenda, hari uburyo bugomba gukorwamo kandi ariko biratinda gitifu. Urenda kuhagurisha se? Niyo ntahagurisha se, ariko ngenda ashaka kubona ubutaka. Itonde rero, ibintu bikorwa mu buryo bigomba gukorwamo kandi vuba bizaba byakemutse. Ejo saa 2 tuzahore hano ku kagari. Ejo kuwa gatanu? Yego, saa 2 tuzahore hano ku kagari, mfite inama saa 4. Tuzahurire hano ku kagari uzanye n'uyu muntu mufitanye ikibazo. Muzane gute? Mutambitse cyangwa oya, muzazane. Ndabizi nkubwiye ngo uzamuzane, uburyo wamuzana muzazane ikibazo cyanyu tugisuzume, tubahe umurongo kizakemurwamo kandi tuzabafasha bigende neza. Kandi bizagenda neza. Ntacyo nizeye giti ibintu mbwiye. Ejo rero kuwa gatanu. Sawa nyine ni uko nguko tu. Abaturage bari hanze harwo.